Ah. Ah, chéri, yambi. Ah, nari ngukumbuye, chéri wanjye. Nanjye nari ngukumbuye. Eh. Urumva umeze ute se? Meze neza. Cyane, nari ngukumbuye noneho. Nanjye nari ngukumbuye. Mbaza ukuntu niyumvaga. Mva mu kanya ntabwo ngiye kuguhamagara, imitima ibiri gukonekitana neza. Ngiye kuguhamagara mbona urampamagaye. Buriya nanjye uba ugenda unkurura, unkurura, unkurura. Ndumva uyu munsi nifuzaga ko twasangira tukanasohokana rwose. Urenda kunsohokana se, chéri wanjye? Ndumva rwose. Urase ahantu hari aho hirya ni hari akantu k'akantu twagenda twiyakiriramo. Ubu ugiye kubonamo inkoko. Cyane. Neza ko ngukunda, nakwemera iki, chéri wanjye, nk'igiteye? Nta na kimwe. Ndagukunda cyane. Unkundira iki? Ikintu ukunda, umva ikintu, ikibazo mbajije. Mfite impamvu zirenga ibihumbi nanakubwira nyinshi zituma zakubwira ko ngukunda. Ariko ndatoranyamo impamvu eshanu zonyine. Iya mbere rero, ndagukunda. Iya kabiri, ndagukunda. Iya gatatu, ndagukunda. Iya kane noneho, ndagukunda pe. Ah, shino ni impamvu ya gatanu, yo ni rurangiza. Ndagukunda cyane. Nyine ndabizi turakenya, sibyo? Turakenya cyane pe, ariko sinzi impamvu wambwira yuko ukeneye kugenda, si koko wenda kunse? Ntabwo ubu buzima nabwihanganira, ni ukuri. Nshaka kwigendera. Mbese wanjye tutabizi? Ase ntabwo uzi ukuntu wazaga kuntereta umbwira? Na chéri, niba naraje naratiye inkweto, nyuma y'aho ngaho ngaza kukwereka uburyo meze kweri, nicyo wanyangira? Nese yuza ugasanga ibintu ari byinshi, basi nabwo bugumanya nanjye. Wazaga kuntereta umbwira ngo ufite moto mu muhanda, ngo ufite inzu, nyine ufite nese iki. Umusore utirariye arongora inkumi ya rubanda. Nza kwicirwa n'ubusa hano n'inzara, mu rugo ibiryo bihari, agakweto nazanye niko nkifite, nta gitenge wanguriye, nese ubwo uri kumva koko ubwo buzima nagumya kubugumamo koko? Chéri, ndakwinginze, mbabarira winsiga, sibyo? Oya. Ujya kumukunda, ni iki gitumye unkubita koko? Ndabizi ko unkunda, si ibintu ngo rimwe ngo ndagukunda, kabiri ndagukunda, Nese gatatu ubwo kukubwira ko ndagukunda. ngukunda ni ikibazo? Nese ubu ntabwo nzi ko unkunda? Nese wowe kubera icyo ubimbajije kandi ubizi ko ngukunda? Nagira ngo numve uko uvuga. Ako se chéri, nta rwose ntukarakazwe n'ubuze, ibyo ngibyo nibyo byatuma unkubita koko? Ariko reba umuntu w'umugabo ngo rimwe, kabiri ndagukunda, kanga ubwo si bwo nk'ubwo. Erega nagira ngo wishime. Umwanzuro nawufashe. Chéri, koko uranziza uragiye? Ndagusiga nyine. Mba nishimye tukibonana bundi. Ako chéri, nawe rwose ubu mbangamiye, ubwo nyine. Njyewe nkunda inseko yawe. Nakubajije icyo nkundira, ntacyo wambwiye, ngo ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda. Ako chéri, nawe ibyo ngibyo ntabwo ari intandaro zo kuba warakara gusa, ibyo ni ikibazo. Ese uragiye, ese uragiye, uragiye ku bandi bandusha ubushobozi? Ese mu byo twasezeranye ibi ngibi byari birimo? Ese nshaka amafaranga pe, nyabona uzagaruka? Ese gukena ni ingeso? Ese gukena ni ingeso? Ese gukena ni ingeso? Mbwira niba ari ingeso. Ugenda ariko ntuzicuze, ugenda ariko ntuzicuze, ugenda ariko ntuzicuze, ugenda ariko ntuzicuze. Chéri, kuko ugiye kunsiga. Bye, hari abandi bakurenze nubwo wandirimbira indirimbo ukazimara mu bitabo. Ahubwo ngwino twigendere, tujye kwirebera akantu hariya hepfo. Umwanzuro nawufashe. Chéri, wasi wampaye ihirwe rya nyuma kweri. Haya, maze igihe narihanganye, narakwihanganiye, mana we, ndihangana, ariko ubwo umwanzuro nawufashe. Chéri, amafaranga azaboneka. Ariko amafaranga utabonye na ryari agiye kuboneka ubu ngubu. Chéri, ni ukuri amafaranga azaboneka. Ugiye se kuyahigira? Nyine urareba, chéri, ureka nkubwize ukuri, sibyo? Urareba dufitanye umwana umwe, si umwana umwe kweri? Ugiye nese uramujyana cyangwa uramunsigira? Ndamujyana, ntabwo kumurera azananira. Chéri, uri kuza wazanye umwana? Ntawe nazanye, ariko nawe ubuzima ubayemo ntabwo bukoroheye. Chéri, Kandi njye ntabwo, ni ukuri narihanganye pe. Mu byo twasezeranye ibi ngibi kweri byari bihari? Mbabarira undeke, nta byari birimo, ariko mbabarira basi tubireke. Chéri, si wavuze ko tuzatandukanwa n'urupfu? Ubu ngubu rero tugiye gupfana. Oya, urupfu rero ntabwo ruraza, ubu tugiye gutandukanywa no kubura amafaranga. Ariko uzanakundanye n'umugore w'umupfapfa gusa, ntugende, ugenda utantwariye umwana. Uzi kugira umugabo w'umutindi koko ni ibibazo pe. Iwacu turi abakire, iwacu hari isambu, iwacu dufite inka, iwacu nta kintu umuntu yigize abura, ariko kuza ngo nje gushaka za magabo, nta gakweto, nta kenda, nta ki. Ubu si ubu buzima koko waburabiramo? Wapi, ndatashye nanjye.